elizoba isibirira Good Friday izoba obu abikiza Kristo bakwijuka obu Yesu Kristo ayitwa kandi akabambwa amusharaba hariya al Calvario. So twenda kubatabarusya abatambuza umuhanda gw'umusharaba abatakikora ni muhini binde mwana mukora andi twagarukaha abo inshunga nkuru mu ihanga irizo twenda kureba no kumuruka oku ebigombe by'obutegeki bari kutegekwa omuyangeri demokrasi eri omonda yabyo na fallout okutabuko kubasa korgayo ekikumanyisa aha by'obutegeki ebihanga ryo no kutwara hamwe okuba robo kuri abantu batabuka ukayezo kagira uti hati yo Uganda eri ngahi iba kwemba rwanira kuba ushoti kwabo kutabuka kwa elites kwa bashomere bagira okubahakanamo na munungu mbikorekana mani etari nanguna strategy ngo nebenda kutwara bwembezi bwihanga ebyenza kubiherera abikugenda misho mu kigombe cya nupu but no menaremu bembatereza yellow book and nkareba haba kwetombo itakorogo members ba seki ngusente za tebekanisa register zikaba nyingi members ba seki bonka bakabatabukire bakwetombo itangutuba kuvugana chairman General Museveni ngubamare myaka nk'ebinari gumune chweka ba redundant so ushanga batari happy ne secretary tenekora the other day members ba seki bakagira ngo road map ya email izo biri yakuratireho chairman wa party umwami Museveni yagira ngo road map igumizemo so twayebuza chairman na seki oganehe kutambuza party ngo umuntu ayitegereze ahashimekwa na email izi party nizabashegiki nari nazaba founders abatangirho parties no turatamurure ikireki kandi mu studios nyine omukuru Jore Mugisha na vice president abo Kigombe echa the National Unity Platform abo cyangwa kiturumu echa Western Uganda nyine omukuru Kada Mchunguzi Geoffrey RDC wantungamo nyine mu Padre Vincent Mpulida na Yokoresa nyine mu amitoro nawe John no ayinere munarga busongora Madam President wakwakira abantu bahenda musyo yebaresebu Boaz ninyenda kutangira bari kutureba nabo kutura Radio 5 n'abanya Uganda bona program egi murire buhoro imbende zo kurura kurungi. Okay twakwakira bwana RDC abanya Uganda bahenda musyo yebare mnonga modareta witu murungi Boaz wa Mongolia onyikirize mbanze ntangire batahi banje abuntahirikire at least John Turnawe nyosire mwinaha kunkanka kanso senior kanso Pade Vincent na munyanya zijore Mugisha ndishoenkazi tikine shonga tatenkazi ijore Mugisha abo mbenta bahirikire munonga kandi nyenda kusima babona bari batureba kandi nyebaze nabo abatereho Radio 5 abari kuturikiriza abari munonga but twakwakira abari munonga o Mongolia komushogo sime turetera Sky TV bekintu kirungi kiza investment kandi ubweri y'abantu buntu ngira ngo nija kuyamba abantu itagwera Rubavu so ayatekatekire ikitekateke kikora mukike umunyebarize niwe no manya kana gambira inkazo mu cyumuro kasibona kunahumura konko gumire no mpiga sinajyant kanyije ngarike mu foto zabo shabar kutureba turyaha na marubire tara media kanka ningira ngo kuturiyo tutaha konka ntakagiro ko ikirize nyebaze abakristo bari mu sibo kucendera kandi nintekateka mu namazarwaga amazokeraga Yesu tuzagaye kahoje kandi usime n'abasilamu nabo bari mu kisibo ecyabona ukirenki kigumizamo bafube mbazana bo kucendera so abo kutureba
turi aha mwaguhurira ningira ngo tuzakuhereza ibitekateko bitu mwebare munonga wabari pade abantu bakutureba n'abakutura mutera amasomo pade tokumureta umwe mbambategateka ngo RDC abantu umwe mbambategateka ngo government ne tuzibira kugera twa hosting kumenya nagambara batureba taro government yagize ngo tamureta kure kati pade yagira ngo akazumuka kumwe kuko umuntu wabana natera mu government wamara bameza rotamunoze mu bakajya ngo tamureta batino bakutuzibara kureta rero icyo government yenere tekuchukora John twakwakira bari mu government tsokutanga abantu kugamba kandi tukajya leta tukatera umbundu twa leta kugamba ro kandi mu mutagamba igiye nangwa eje ngo rigwire izo government ndonda kusima Boaz abo kora program yo kurungi ndezinde zo kora hande kandi no supporting the government nacyo tukusimera kandi hatiwe so supporting the government nacyo no makuru wo harimo abana bingi government tukujagera ku twineyo nka Paul abaho n'abandi bacha batuba twine abakwagira government ukahagera MK iyo ari ukatege it for granted muguri kuletera ukuntu kusimo ko mutano kurga our director of mobilization kurgo State House Robert Wakandare yagira mu program yo ntakujumisinga kandi eno butumwawe uburi special no bujya abazeire nagira ngo abazeire nagamba n'abatulengi konka yadara tabazeire halo ibintu bibiri bakozeho cyumwa at halo preparation kandi haloho no kugira umuntu umwana ecyo wamuserra abazeire abengira agira ngo bagiye hakuserra abana cyo barabasigera cyo barabasomesa konka bayegwa okujya abana kubegese emitwe emitwalize yagira ati no murano mugamba ngo government harimo abasuma harimo abakora kubi imirimo umupolisi no mbahe harimo abakutera abantu atano barugomba kaganyo kandi ubwire bwingi ni baretwa enkuza iyo bakuba bakurize reale message ye no bunyona no bundanta agifominga ko yagiformulatinga that he had a strong message ohiro nyowe ni ntabarucha CDF or atoire office yesterday appointed by General Museveni kandi yarahera guru before General Sale norora ngudero aho owakubyetegereza nana amanya ate ikibuzo cyoro ntona nyanda kutandikira so General Museveni kana kigiri ndamuki General Museveni atora no mutabani General Kenurugabo omukoro gwo kumutahantebe gwemberwa General Kerbakano no sari musare orishento so okakoresa magezi okwihamu ishento n'umwana kandi ishento n'umwana ukanyangogwe no commander in chief ogwe ni presidential advisor on General Sale ni senior presidential advisor on security defense and security kandi akakomandinga kwiherera so ngomo abantu bahandize commanding iherenu nana yenda with council ukuriga with council byo kujiha abandi abakobana bakwata the mantle so kugira ngo ni sento that's a different issue konke chikuru ni former army commander General Sale kandi nomwe ahabaruine okumekinga sure ngo NRS stroke NRM ya hamba but echo mugiso murungi ni sento hate cyo tsokumuyaho echo ningira ngo n'ikintu cyurungi kine songa yona na nyobu nakuri itwe abandi ni twitwa kusanga ati no muzeyi wanje John Fred Kagoro John tugambo nyakitari muzeyi wanje Fred Kagoro kuba atemba motuke kujya hara na ijambara korora nyu John imwe muna kutina abandi aho yesanga Oineson Jenu ni president Oineson yawe ni Jenu no former member John yanga ntambuza mbuza bana cha mbuzi John yanga hati ekirungi omumbaye bari mu kishaka umukuru pale license tumena tawagire Tanzania sergeant
hati yes hati buriyo babere bona bariya frontline n'abarwana abandi hari family zeza zitakifira aho kwa zikazine capacity konka bariya bana ro mutoma bazaye hata ubwo babene barwana mpaka bacungura ihanga abo mukibari batakugira ngo ibo uwabingaba wayita bariya ni uwabinga bazigunanga ahabwengi mwazaye muzarwa live the point so yana nyenze ngo uzare tabaza tukwatsara bafite position John yibuze cyane cyo umuntu avoiding nabuze ndi n'ikintu cy'urungi kwaje ngo tukiri kibi nyonye nuje ngo ni cy'urungi ecyacu bari kigali cy'umukurungi bore ekintu ni kintu cy'urungi muno omwana no kubambande reveranda ngesanga tata ne deacon tatento ne deacon ni bishop really omuntu akavuga ndetse cyo mu cyurungi ecyurungi kire kirya katushito munyetegereze ndijo hati meya wambara kachebezi yes hati waktora na chia chapa twaronda service commission ngati ya leto mukazo nyina gati barembe ya leto mukazo yarabami aba chief finance officer akareto mutabani akaba personnel officer yagaruka mukarura abantu mbamba mugambirashye kandi ati owakora na leta meya to kwa pointing aba bakoza bokugamba nota akakiko kakurugwako akakiko kuba kasanga ngo abantu abo bashyikire nikaba umunya Uganda wena nepotism definition ya nepotism nukukozesa office yawe kwa pointing umunyabuzara atine qualification is that yes amwe mbizinge konka nyewe definition waje yes umunyabuzara atari competent konka nyewe tubamba bino umunyabuzara definition waje no English na songa Boaz hari songa sanga nyewe kubamba ndi mu government ngunyewe then I'm there for bad for life family yanjye nari umunyabuzare wona ataryamo where does that happen ngunyewe bundi mu government ataryamo umunyabuzare wanjye wona can that happen ngu Bobo Wine obyabine flaga ya nupo wa president akaine edi yawe ine flaga ya chira akaine ha sister nantamu ine flaga ya gomba akaine nanka nyanzi ine flaga ya Kampala Central akaine he had no ramna akoro big office akaine usista wachagula nini atunga milioni 17 wa parliament anakoro nka senior analyst of office ya law. Is that nepotism? The answer is no, because are they qualified? The answer is yes. So kujira ngo nyanzi ngabachi amahiri flaga akamuha flaga because nyanzi akabanza na bobo in politics edi yawe ataho FDC na Simba na basemujo nago omDP I mean so kubaha flaga ya nupu no baraba bagwire bona kandi bazaro na cyaguranye for me it does not amount to nepotism because qualifications zo kwesimba bakaba zine bakaba bene ndanga muntu na senior 6 yes so bobo entire songa yona itu twine songa nawe nana barano batera babo so batambare iminga wenga no manyaho wa Mongolia ebyo ni yagamba niyo yambigira media kuri umuntu atine shoni akakotinga definition otuba waje mu kitabo ki ati definition bana tutogabe yiwagiya mbene abanyankora abakari batari abakada mucunguza bakabine fumu bakarya bajuzi ngo ari ho muyanye na agamba ki una sijoni tokuchimanya ngupere nowe yakirizeyo kutera umupira mu Brazil na numusiyona mbena ato mutimu ya Brazil ari mutaba ninga mwijukuru wa pere Maradona yo nogira ngo kambuno buzara please akaba coach wa Brazil eka ya pere tagireba ona shiwe katugire ngo abarwani bakiriza abantu bona hona nabashwento naba Nsubire Johnny abanya-Uganda utababara renguru Jeno Nazara Jeno Dr. Nazara Dr. ngo barebe bintu rero Bob Wine ni kuko kwato muntu nayibe kitoke cyawe ukimutamu ngo atubitinyo wanteka muguha ati James ibire bya DVD ati Jo ati Johnny atakibe bya Joseph nabo bakwato abo kwa John ibire bya Joseph James ibe bya David ngwemo go kwiba ushuti cyo kikire
ntabwo icyo tukire kuba no mukwata shuare so na bobo na gwi niwe ni mpura ni nshasha kandi ubusasi bwanjye n'ubu that umuntu uwizire nkaribareta nokireba hati enshobe zarakora kwa kugira ngo kungashika washobye hati kashi bobo intum kumureba baizo ububija bobo ina kata kazirwe no kuzana nimke mbide bobo ina ine nwajejire nwari kureberaho nwo mukurumbi none kimbuza utwonka si mukuru we kawaba mukurumbi hati bobo intum kumureba byaro gukora mbeni John turyo mwihanga y'ijya Uganda timwe bibembezo kubaza umuyanga yo kandi timwe kuzabwa wamuyero konke seriyo ne kureba akaritwa tugambira radio bahurira ka kunga batakureba muntu yo nabantu bari yomba kureba iyo kwatembwa ugihindurento giro timwe negembwa utumkura kwe kuzirenkente utine n'amashereka tuba kugikama utimbwe ntente utumkugera tugaju abantu bo barwono bakureba senior kanso kan niyo naninjira senior kanso ukanifana John tetegereza nabo kugambira baza kwitegereza iyo bari kunkereza nukurebera mu kitebe kikuri cya Modereta hati pasa imyaka iri kurenga 15 niyo naba babiri nango takagira uburiye turiyo mu different programs kangambe ahari mukuru wanje Pade Vincent ibi byari nagama ngabanyegana babya appreciating twatsi imyaka mingi ateka ngo bene teka ngiye kunga kiza mu kwarwo nebi bagambi bakora icyateka ngo baza gukora hati ogizire ngabanyeganda bo kugamba bo turine magezi okumanya ngo nangari competenti rero kashanga bamusupporting icyakabira bamubuza John ngo definition yakoze wasabye according no wait wasabye according to is not a fair is another bullshit wasabye according to John as an authority definition y'ikidiki konga shibo tokagire yawe niwe bakajipotinga dereka beno kada hati pada nani mshaba yana nimbuza kwetegeza jore wano jore tokureba ekipade yagamba sometimes it's defeating omuntu argument kwija okareba omuntu nayehumagiza okwehumagiza nokimanya mbwenu mpuruza ogw'omwami RDC maramba okwebebe berihanga omujwekero wa president muntu ngwiwe ngutoka yetera we yawe atshe yawe watawe ikire yes people abantu karen batera karuko kwenda kukigamba but does it mean abantu tubino opinions zabo That opinion zabo mazorokera mbenu atumanyikiriza ngambe please do mbenu Omugabe Daudi kwiyarigire kutana na Ruhanga yakora ibiranga yabatakusima Ruhanga yije yamutumaho akamutumaho nabi yajya togendo gambire Daudi obukamabwe nubuza kugira ibintu bishatu atorani mu kimwe cyo kubanza Israeli neiza kuterwa injara kumara imyaka 3 abantu bafe bingi na baferemo ati cya kabiri Israeli neiza kuterwa gana mahanga abantu bafe bingi na baferemo ati cya kashatu Israeli niza kugiteza indwara nka covid abantu bafe bingi na baferemo bene bagira Daudi ngo mukamaranga yagira ngo torane mu kimwe ecyara bintu yakora Daudi yagambira Nasani ati mbene hona yengera kushoberwa kimwe mbenu Mongori mbenu gunagamba karuru mushito kubimanya atanacyo nkitaga bakikwisuye ona shiwe yagamba bishop man mutabano wa kidikoni manyagishento ne bishop manyishene ona shuge kuba kuza kwemeka iyo ngane nabareta sho wahumwire naija kuzomukanisa nabano yakwemeka uracyurireho unezo nazo mukameza ndo waba mutabani shon kanoni hadiyo mbaza kwemeka ubwabure barete bishop wahumwire bene byabagenero niwe
ndikirida bya genero iyo mujya genero zinyo tazukorwa hano bavuze ko bagenero bakabaho na Yesu atakafire mwenu abantu nimbagambira mu Yesu yatemba mwiguru akabagira tebiro bike nimbanaga kwatangire myaka ku meza mbona ndagira ngo abantu babamo amasiko bagira ngo Yesu tabuzagarwa so nibyo nani ngambira John Uganda imazire miliyoni na miliyoni y'imyaka. It is going to be there even after you. And million na million y'imyaka. So mbona abantu tabamara amasiko tukubasa kungira ngo mumaze n'ikikoze kuguru unamtere twatire muteraho mutabona ari kushabiriza koga kagiye mpu ngutakukiriyeba n'ibyo no katero mu ngaro rero karakiri kirungi wagira ndanyura mutabaro unashi agona ga UPD maite UPDF abuzire mu muntu wa presidinga RDC byari minister wa leta ndiyo nipendera tubareta minister of defense akamaragazaho bona kashubwe kayizire tavara nangwa uniform ayizoro mbiteje mbona so mbona ibinte ngumureke kubyita kada ninye niwe bahurura turigire no hamanya kubera no tubasabwa kayo takafiri RDC General Salim Sare babe nagamba yahabura General Kanyugabani yagira ati niwasagarisha neza mu tomaguzi mugumize mu Sevenomics Sevenomics ikumanyisa ibyo kwirinda byo muntu n'ibintu byatongire kandi murinda amagaraganya so ideology no Seveni na ideology NRM abonye saragambira ati okay so mbona hati batahibanye aba kubana bagamba nayijuka ikihaburo kikuru icyo kitinsa General Kahindo Tafire ubu yahabura abanya-Uganda ngo ibyaba General tugume tubirekere ba General because at for instance umuntu uri yarengo rwa senior council ya commenting icyo umuntu yijajuire ubiri commenting ikijaye n'umuntu kandi cyane mu experience umuntu warabira mu line of fire imyaka gion nayitegereza mbere experience ideology nangwa n'umukorere imbere ngamba n'umukusingura kiryo mbye cyo kitinza General aberajuire mari kiri umutogwe ataho nanyenzire ngambira abaturikirize na nahere comment umuyangwe kunayigura aha chat yanjye nareba urukutoreka abarikuza kuzumupano iki iki nabanza kwitegereza naza kushanga mu tatenga zijore naza kushanga mu mukuru wanjye Pade na murumunanjye John na ha comment nakana bona emphasizing najya ntababona nko kutureba pano twena turi products ba ideology ya Rwangiseriza kandi tukagipromotinga for long so twena tujya ba Rwangiseriza onega tungatwisha tujire bitarukushana that is a fact konka ecyo kutanisa Rwangiseriza n'ibindi bina na ideology now hati waza kushanga kandi Pade yanategatenga ubundi abanya-Uganda nibawasa kugira ikintu gakawe konga yashanje koronda bindi ikintu gakawe bamburri abwenshonga bakaburaga abantu bagize urumugisha kumara imyaka kurenga umurima kumyana kutira munonga abimyaka nke yanjye garahigo bagize urumugisha gw'imyaka iri kurenga makumyana barukureba uburungi buri mu ideology ya NRM hati twine bina bukurenga 25 mu Uganda ever registered konga bakubuza ngo mumanye hubingaye hari kibina kibyo butegeki ikirufure registered mu Uganda icyo muntu ari kubasagamba ukashango ninkombazi go kwita nkengo abantu bakabuza deshogo numbaza umusya twine bina ebitura biryo mu briefcase kafaza nkaheru akaheru sente mu donors akabagana n'abamushyikire rero hatsigara ukira mu nge minyeto kono kugikosa nk'ikigiko kisike binizo kitakuza kubirya then twene bina ebyagerezeho nanga nagura wundi bukabiroho konka abantu tubareka kujwana na ideology yabo
nonyetegereza nicyo kurebera noshanga ahikire nkamani ushange kakacweka kamwe ka region ya Uganda ahatsegarukiro n'ikigire kita kikubure konka ekwatrine na ideology ya NRM nakana kazirwe nyuma abazyo nakamanya harine kandi kacyo nakwiza umusirikare ngo misovenomics ndore and in fact cyo kambere cyo na commentinga owe kitini sa president n'abagenzi be bari bagiye umuca bakaje bagatungura ihange kumwe bwenda cyane na mukaba bakija n'injiri injiri ejo uwaraje ne rukizo president Museveni ubuyana buza ngo hari ibintu beja n'injiri yo kurenga abantu tabaye baganisa mu munganda ninyijuka hariho kwire ubutwabeto gahari witshema tukarga ishomero rya umubaraza ry'ishomero rya mushanga tukazarushoza kushoma ako ntwabehe kanisa hari ishomero kugenda mahiro 5 nozo mu primary uryo mu P3 dokatsaga atakukana kilometer kwihayenganda batwegesa oku twena bera buju twino buzare tuyabeshaga memwe Pan Africanism batwegesa abanya-Uganda twena twino buzare gweshagama batwegesa okutakugira n'ondubina nugo beje no mugendo twera kugira ngo tugende mu mugendo gumwe and finally ataho wano berebe batwegesa oku amahe agakabengitwa abantu buri okakwasa kubana ko gabatandara batwege mwene ejo yone ejo ideology kandi nyere kabaganda wano shanga ngonka hati omusalamu nagenda no mukrostai bagira kuro Kristo omuyirwaro thank you nabagira umbugenyi bono kashanga bagenda batera amatari Chanel yo yo ibara imukiriya thank you yes Chanel yo munyabuzare wabo jori umukoro gubireho gwahwaje naho hatorwa n'uruwaje ihangari no businge CDF aro mbweni you are safe and sound negira literally abo kuba we yagikiko kunoku negira ngo wari ngura nyuko ukuri ngura nyuko washanga shitani kubi ukukiza kugira utoka mureba we no gambaje noyeta bato tumuje mu ndebe no giro timwe tumuje murebe mawe yatandama yani yesa fact bakandi bakweto kundi sazi wa rumiga mbweni Uganda etandami yayonesa urumuntu nayirebe abanyankore ni bacufumu umukobwa mbere wanyu kujwara ndi na mushojwa nanye kandi simbi kwara barabashe zo mbashecose mbweni Uganda ejo ndibusha Uganda etandami Uganda erereseri yahise hero abo kuba mbweni hati n'ibyo kugigamba utabonwa hatu wahurira mu mwana wanjye RDC muramba mucyuza tukatusiba hamwe konkamwe ntati nuhurira ibyaga muri movement n'icyo kigamba tukaturyo nangwa mucyunguzo wo kureba nyona no mugenzi Kasamba na captain bashije aha kwatumwine hari ya perkani na Apollo Mabati ninye nabirike ya person wori chiko rwatangikire taditamu aha bwenshi aha bwo kubo bwirobo tukatucina amasiko ngo umuntu umutwebembeza ngo akine mwakashoni ngo naza kwiruka agakora iby'abanyayuganda babintu konka anu bagira ngo ihano hano rwora mvida kana ndakugenda mwamureta chu hano rwora rebiri mbweni nyowe ndiyo mwabantu abarebiri tunakujya kuri nyina muguze mucunguza I did abo kuba amasiko gakagaruho uri kureba ngo umuntu uri kumureba mu bwenge konka Bible negera ngukane hano bumunyabwenge kufa nko mushema abo kuba umirunde ningi what they call absolute power absolute power negende gansalebembizi ebigazamesho abanyakore binefu mwengijo nejyango kwenda kwitemba tugigare enyindo zifa nugereba nembwa nebasakaga konke genda eyetura omuntu egike when hati wagamba ahacha Musevenomics you can see even the literature now the language we are beginning hati kurwihanga imukakarundo umwana we bisho umwana we ngo aroze rimwe omukazi we
umuramu arsi minisita wa rweru bamurebo n'abarya neka yabo bwo kuba ubwo mwami Museveni yakwata gavumenti kinana na mukaga akajya this is a fundamental change kandi imwe bari mu Uganda bwo kutekateka ngo ibintu bizakora kukahinduka umurnene uriyabire na dressing umuryango akana aza kujya tumugireke umurnene nothing new is coming nothing new is coming turya tuyina tukusa mwana umwami kwato mutabani akamuhindura CDF akeza example ipade yakozesa ngo abuko bashonwe bishop akijajwire byo kusiba odashika amahego abagatebeka nsatu bagira mu mateka gabo hona omuntu mukuru wihe byihanga ryona nojojwire byo kusiba mu ngwabo kuba ngo bengoro kajikwato mu mutwe amateko kagakwato mu mutwe no gamberaho why don't you respect institutions konko umukoro kaguhire kabatire sariyuti kandi bakagize bato tungamire shono wenyuko ejo tefu mninye na chanjere no jiro takuba atabanyakore manyawe have reached the point of no return you get me buriki cyone atungwe no bajirota apart from kuguma no gamba nugeza aho no leta biriya nindeba hati echanjere president wa cyaguranye it is well known umuganda w'cyaguranye kasinga kabiri nangwana nashwere hariya police station akabuya yes he did kokano manyebya kariyo kwibura karuru bamuya mwe ntato kushobi ngo kandi Bobi Wine numwenda ngo ategeke Uganda kandi obukuru babumwakire kandi muryaha mukomye mukono mugikubira fuba numwendebe ngo njimita kubasa kugesya ngo nigera ngo wirembo kuma nawe numwenda hari ubuna since we are Christian country umugabe Nebukadneza wa pasha somewhere there akija yahamba Israel hazo gwirobo umugabe I mean hakaru umushinga warahanga ubabeni betana bi Elia hatwiyerize kwamba Oriya akutwara abantu bona akagira na byogo atumbwe n'umushinga warahanga atkorije wagenda nanye Babylon ati ninja kureberera ati ninja kuhereza by'ubwiga byona you have all the people bo gambire ngiri yarhanga ati ninja kubako atkonka kora benonda kuje korota kwenda ati revensi njijo ati gize mozerere atahura yende komana hapo ngwe niyenda gambira abanya-Uganda yitwe tutene tugamba we are talking tubahira alternative ebintu numberebe kumurene mureba ngo institutions zo kufazi kakaha muntu kwijajwire kikanzu cyo kusibamo akija ka presiding ama kategeko wishe no mwana ninjiro moyo rukwera yaba noha tatito mpurire speaker marabana atekera mu a whole speaker of a nation asimbira majo wa president namjatitwe ntwikiruzo mu tateitwe rahango mwana yaba rahango moyo rukwera yana madam tinkumanyi ya no murumuna tinkumwice ninjira afande sare niwe holy spirit family ejo kingdom ya Musevenism. Thank you John. Okad divosingota General Museveni nkomuntu na family yo politics za Uganda. Thank you so much. Norora omuntu watakukwenda omuntu watakukwenda omukoro gwa yesterday no twakolesere geno kurugo muiheri ya US Navy. The same comments that I made here will still be made here. Issue teri yobugera ngo is General Sale, a former army commander and permanent member of the High Command. Issue ni mutabano president. Kandejo they will bear. They will just learn to live with it because teni kuja kundukaho tini kuja at least for now. Number 2, jure ya akora escapism. Ya jirati okonora obuna mugambera ahankoreza abandi obugamba abandi gwa
these are two wrongs, yes, but iwe to Bible million mwejunisa omugwire nayi negera ngo to so kwiha echonzo muri so yanje takihire mpimbe iri muri yawo. So you cannot portray yourself as someone who wants to come in the government okatereze ebintu oriyo norora abugwire omwena remu bakibuza ngukande wanyu ta ututu tagamba hoko bariyo nagamba abanyabuzare nuyana be mentioninga jore nyobo mentioningira akagira ngo ngwagwisaka gwe na pade hagira ketwa pade hagira twakore nso binekiriza kandi bagire bakagera ngutwiririza abakuru inshobi yake nyo kugamba aha nu every family same father same mother nabakubara nyanzi edi yawe omwishoro wagomba head wabo boboweni obuna bagamba ngo ngudekare kata ngogo hine yayigire no problem obwena hayegire enkoro turantu gira ngwigwire. The best way was not for Jole to escape. She would say enkoro yero mwena rimugwire nobunda deputy president wa NUP neyo waitu naye gwire but we are not, don't vulgarize it that way. Okuba Nyanzi is a biological brother to Bobo Wine. Ediawe is biological brother to Bobo Wine. What have they done to this? No, they are kuruba nabo kurumare mwino butegetsi abantu abayahere kandi batano mu family kunishomanisha ngo yakubire president bakwe mu government bona. So there is no difference. Now issue eringu kubamba president na ngujo naho ashira bokuba kandi bakambazaga babugabo bizi bakambazaga kujya bakasinga nkakaruru fair ujuti omukampala central hakahabuzire okwa ekiwungi abanyabuganda bora bakabanga baba family bibona bakabanga naho nyo bite binkwenda gamba number 1 wagamba ombugufu Musevenomics nizigamba abintu bena president Museveni ataha naja UN General Assemblies kandi nagamba had 13 bottlenecks of Africa. 13 bottlenecks kana zilistinga. Now economics za Museveni is hati ezabere termed as Musevenomics nizigamba ngukujya kumaraho endwara ubworo ibara byemerumo okubezo nizabere ziri key problems za Africa for a long time. Unemployment, diseases hamwe no butasoma nagira ngo mutekwa kukole ibintu bina number 1 mutekwa yes number 1 mechanized or modernized agriculture number 2 amani mutekwa kugata industrialization kimanyisa ngo sibiri kutaho amazing okataha basanyaraza ga industries zaragenera okataho nemhanda number 3 nagira ngo tuje ICT sector because the world is going digital number 4 agira services sector kan services sector nejo ahali ebya tourism ahali aba taxi ahali aba boda boda ezo abantu abamwe in the economics world bazeta Musevenomics kugira nguni kugendera ideology ya Museveni no ebintu binakana agamba consistently kandi habura kurugayo aba economics abakugu abamukuritsezinga ngo here you are wrong. He authored a paper to the UN General Assembly. He has made the same statements world over and people say exactly es zone zikuja kukorakorana nisteko korabo mu miringo ejo padi ninjira General Museveni na government ye abanyuganda tebaremerire unkoko kutekateka because umyanye ndijo ahi government iraremerira abantu nibemuka bagisindika abanyuganda bari mu kamfata zone hati imogori yaje kandi urubengo rwa rukwingamire nomanya ubwente yarbatekere kucyagiye kujya kicyahurura uruhu rwataguka cyaza kugira kicyahurura uruhu rwataguka kitokora gireki cyora kunde mahembe uragire mahembe hati yonugira ngo igi government niyo yabanza kuturaho munonga isitamira abantu so abanyarwanda mu bikeri kagira ho bugabe ari yatokura kiriye muri umwanya wo guruka mukozo gwa barambuze bukamara w'imyaka rukaga na 5 650 izo ni centuries ite bantu tribe twatine bagabe no monyiba rigire bakija baza barimeraho ko kuza nabwo bahererekire bakabarya abantu bamani reba mbaguta hatu wa muronda n'uruntu mutugwa kartusi ukija na mbaguta akatari wa mani inugira kaze
ntare hati basigira mu ntare school ngambira ntare wo kumanyano so ibi byo bariyo bagambe myaka bashata na 20 tekashikiri gadafa kayasiyana n'ibiri wakireba so bene ibyo nibiyo bantu abari bagamba shanjo nena nyokanyire imyaka 16 amina rigire kubinga abahindi kabinga shanjo n'ibiri akizo kitagata ubwo natugambira Museveni watimu kuyaketa Museveni no kabinu warukira yo no buri kintu cyo nanu warukimanya no alpha no omega mwena minu kwizire kitagata akaza kitagata gumboro no bakabatera ibyiturwa umuntu umwembeza yemera agambira mbere tukapino wi omuruka wakibanga bakamba mweta kihanga atakafa nuwe birasinga umugombo rumuruka gwe gusinga umugombo rumukuzana yazireka bakazibe empunge njibaje be mweri biza kuzenera mini kitagati amini enyota zigira zitizona acuba amini akizura mu helicopter abantu babanza bakure binyaso bagera barebe kitakabavuga mwene kiyanga yadumira bakazi bazandamini urire jodi umwana bagira tufumitembo bazurure amagezi gigiyano amini bamureka tegeke amini amagezi agatakare mukaga giyano bagira bata bamureka tegeke ariyo nagamba John come on I mean, where is him? The elite is evil. Kakaro the British Empire, teenager tarakozrani. But where is him now? Taimi na chituru, chiho. So many even tirukubaho. Mesi agama jezgiha no. Uganda 86. President Museveni yaza. Ekeriyo mahanga 13 least developed countries. Hata yo mahangi 16 least developed countries. Uribira basiramu kubemba batere mboko hariya barakuganda kiyo mukere. Did you see them? Tukakarebere mikatrendinga kuri yesterday umuntu nyine kahaji umukazi hajya tubo no mukisi iri ko ndabashara kuroboro ahubwo kubona yenda kacuro ko kandi bari no mukisi iri uzagambira Museveni gusa abantu meda kwiteza umutero bwo mu gusa ubwo barabina bavuga kiri mutware dan John ole race sivu Uganda umutero bwo mu gisa wabura buriya ni ko gwakayajya gwakakando ko mugisha ubarengera ko baba gutura yes tubura uburo bwo bari ubende mu gisa ninja mwemjo no kazo haki wakuterao kandi mu gisoro ngo mugira umfresco ukuzere umucerwa so bwenu erihanga of course John no tekwa kandi John kandi wari mu government si and the one that both of us kama gomukiri itwe tugamba Socrates ubiye nagambira abantu gwese reramu bakarwo bamwita bajya ngo uwe mujinga we abantu bakabata kwasa kwikiriza gwese reramu bamwita Socrates bamuza ukubagambira icyo bwenge cyo bwenu nchakare warebere sari musare ni mabuno munywano wawe ningo bunda riyo nandebe munywano wawe na Jolly nyobu na Jolly nga struggle kandi 22 he was 17 ukireba very few abachiu okay abo kukiro mwingi bakafa abo cyanda hariho murango nanka John Bosco mure hariho nankogwa ha Koreta hariho Museveni kukiro mwingi bakafa tukaturya abana bato bakaye magara gitu bingi bakafa kura muremo mbuza buto yetwini umuterere sumu danyo connecting ngomba mwizisye ubundi we bamwe kandi arakutera kandi mbese bakafera because twarafira abantu banakutera bakutera mbundu munyonwa ko bakutera mbundu jenisare ngwe same umunywanyi wagera umwana we tukaba turi obatari ya dem akari commanding officer nkandi commander wa Bikoyi charata commander wa Ekoyi wasiko ya kanyo mwana ruko gariyo munanko muruti so
hatege biruta ni uruganda na munana turyabigere mpaka abo twataho burya rwa kibanza cyo kwezi kwa mukaga Thank you. askim so twata kurwana debore twata kurwana ageze abantu batatu komite nyagutayine kutakiyona na akoko no bukama Icyo ni kiyamba What do you mean? kumvuka mu help this discussion and Uganda. yahenderaga kwa bintu turwana ngatinka hindi Endera padi nyanda kwakira. tukata kurwanda kaya Museveni n'umutabari n'umukazwena na Salim Sare kuki giti tukata kuzayo tukaba turwana ngweri hanga aba kubuza ngo mugatumwo n'ikintu cyo kushwazana kushanga hata abantu bamwe nibararo mu grofu abantu bamwe mbarwarimera Thank you. after 40 years Thank you. the wise leader Thank you. President Museveni it is very very disheartening ninyenda kugambira John kwa kuntanga wamureba umugirenda afite 40 years really tutikire kuba tumwamizi ge byaganaga naizaha atere sumo usanga hano wanyina n'ibindi bijyanye hano musange kuko ni mugambira kandi mugambira ubuhero kandi nyongandi ukasanga abantu ngasanga no rubenda uguyagira borekere uguyagira ngo bakija kumara henganda nareba hata social media ngo batisako Thank you. Thank you. Padi wewe bari. Wano maisaba. RDC. Wajangu Museveni akirija kumara. I need to educate you. Nyechi ntakwenda ndakanda pade kuntuma kandi nyowe bakanta halisti kuja kurora genocide musale. Nkasanga pade yardai amara ku meeting nyo bangira ngo musida ya byama tinda mu bwimi. Uwe na amura kuchira nyu. Atimara atomukice. Hadi no mukice nyo kumuka. Nyo ni musanga. Ntimwerere ki. Nanyenda kuhabura batahi banje abakanda abunke kiginisa nguheine ikibakutekwa kwetegereza akitwa kugira ngo where they go wrong kambanze na mukuru wanje pade ya nawe kantandikira kiyahereruka hati nkabantu babari y'Uruganda rumwe bakakora kasako bakahane sente bakayamba n'umukhera abana babo bakakora za project bakagurana za ranchi ate cyo umbwire buri umwana mu Rwanda sa kikakiruho now kama amazirenga kagambere where you go wrong necha mazima we appreciate pardon umumbaro we mbabe bari mu struggle Abarwanisa amin. yes Mukamutora kuyahereze ya kamuko kwehumura ngo kumunta humura konka contribution ye nemanywa erion record nicyo kurebera hate kiyo muri munanye turnawe kiyanagamba yargana yenda ene leader Umuhango wa maheke special no wakwenda ukiza president Museveni na mureba akiro kireba abantu ni basa kutatunga chance so contribution ye wero no nemanywa kandi konka kamugambira aha kukike ni tunkana kandi public kamureba one obwakitinsa general Kainerugaba obwaba byo mu ntaro garamba obaba byo mu Rwanda kimwe ko mbishaka bya Congo tarakomplainingire atkandi yagenki president wataye mwana wawe kwakugwaye kona kamureta now akabakawe so hati obuyazo mu ntaro obuyashoma nabandi akabisinga obuyakore kikire hato ngo tor complain akasingo wabi kanga mbere munyanyazi kwera igorronga akasingo mbwene mazima wekitinsa akashomaki tatenka zijore kandi wakoze rimwe mu Rwandiseza by the way I can give a comment ihano nargambora rwe dorebe nyoni manya dorebe atana kapiyana gamba bayi mu mwina tone tutikiri mu system kandi umumba ari convincing mu system konka ninyenda omesho gabara kutureba n'abaturikirize wagira ngo harga nko kitinza president Museveni n'ibyakoze umunsi yona ngo the best alternative no Bobi Wine hona ruyari na mako muri nkoro mu kabe no bunutu istokunyo obara mnonga abaturire kandi mburiza Museveni I'm coming to you kugaragara mu cyo na n'ibindi biturakora se abakutureba turi ya Sky TV no tungera Star Times channel 98 hamwe na Zuku channel 0 turi ya Radio 5 chena na mwenda katonyeza mushanju fama kurugarushere kiruhura kandi ntureberwa ba Ekaya Hotel Ekaya Crescent Hotel mbashangwa kamukuzi
Eliza John ijatine ho appetite wade kunga ito basigara umuntu muto gukora so ntwenda kwebaza bwo kugira uburaro burungi kugira gardens aho gukora mikoro restaurant yanyita kucinga aha chance ya chamushana hamwe na cyaciro kaya kuri Cent Hotel waza inori yomuka ndi Boaz wa Mongolia kandi twine band Aista twine live band asandi thank you John we band najimanye kaya kamukuzi kuriya hina Divine Mercy Hospital and on studios nyine Jore Mugisha Vice President wa NUP our Western Uganda Deputy President thank you for the correction nyine mukuru RDC wa Ntungamo omukuru Kadamchungu Geoffrey nyine Pade Vincent and Pleader na Yokoresa nyine Tonawe John na raga umwenaremu na raga busongora Jore katuze aha muramu mukuru gwa guturesire yes haro ikintu cyo kweta NUP atari cyaguranye akuba katu buildingire aha fallout ya Mathias Mpuga cyagoranye twabetegateka n'umuntu wamahero kugamba arashonga za Mpuga abandi bona ba commentingire nkahuramba kotinga omushaba wa America Kissinger iki abakosa ngo plausible wargire kufu plausible Henry Kissinger deniability something kugira ngo abahanzi bagamba iwe higuru takagambira none nogero utubakamba intekateka yabo nawe cyagoranye yagambira akashaba Mpuga kuri designinga mbwa commissioner yanga bandikira speaker yaba guiding atumwasimu hati ya mwihabwa Deputy President but cyagoranye akakose bwambe Mpuga nkamutorana nka commission nka leader of opposition namutorana nka commissioner namutorana nka Deputy President cyagoranye na appointing is that the party imkuja mnaenda kuleta democracy banzo simba wakati bazengaruke mu Kadamchungu Zuku ahabo kuba yagira atumwe ni bujore atuharebe Museveni akozere byo kutangaza bitakabaho ubwo no sima no byeke bisanzwe ato murimba romu ningo muri nkoromu atoka binonywa amezi wareta bobbering best alternative yes I have done that and I'm going to continue doing it ndiyo ninchikorana kimwe hati ndijya kwina nabone zakushobora benshi torandebere 2021 atubwo ni muretera kimwe atubwo ninza kongeza munamani nawe iwe Kadamchunguzi ekikwenda kugambira n'abatureba bona abo kureba program egi no kugira ngo imwe abantu abo kutekateka ngo murije omurinkori nyenda kubagambira ngo Uganda is not only nkori kiruhura manya ahanka ahonka ntunga muna handi Uganda bajya mu korera igenda bajya mu Uganda rije no hor kugira ngo Uganda rije ni wowe mbashongora abashongora turi zibo biriyo bira hano nawe nyayita bakoze mu Uganda na Karamoja yo wagire washanga barije wagire Uganda washanga barije because you see ekintu ekimwabanza kwemerera nawe amubuze kibuze agakamo ibindi ideology ya NRA kwihaho tribalism manya nepotism and yet wazo mbanya Uganda kashanga ahantu harije mu western nkore in fact yonka nabo kumugambirira n'abanyankora babaryaha abo kuba mukama abanyankora nibajya no kukamira mucunguze natekwa gamba John natekwa gamba wahura ngo arya heri ya NRM secretariat taru I mean that's why akikuri mu government natekwa kugamba umukama umukamiri echo nakikwasaho when not coming back to our main topic haro pate ingeta NUP atari cyaguranye ngoshaka pate nanye kankoze se bgambo bya John ngoshaka NRM etariho Museveni however you know John is like that no bamanya ebara yuko bingampunga cyo itwe omwena NUP bekajora ko seta from NUP National Unity Platform to registered party nyosere nimbugamba we are registered we have a constitution we have political ideology yito itukugenderaho twine values zitu twine objectives nebindi byona ebikwetengwa for a viable political party NUP twine administrative chart yitu
twine president twine nhakorataho deputy president bana ba regions n'abandi abantu abo kweyongeraho hanze in principle now president constitution yito y'ekibina kitu nuwayi no bushoborozi ahabo kube kibina kitu tarho cyo kugira ngo ibina by'ubutegeki byona bitekwa kukorwa mu kimwe ekibagambe argument yiba ku bandi bahereza yitwe president wetu nuwakoronda deputy presidents okay we are not subjected ngo tuza kuzo mu karuru rero bazeyo baturonde n'ijende deputy president the president wanje nuwakundonda nka deputy president kandi nuwaine no bushoboroza bwo kuba yandonda nka deputy we I am deputizing him right nuwe ku deputizing nabwo cyo kuba ni mu deputizing nuwakorera ebinkora are they really deputizing him ninga I'm doing subversive are we together mweno kanje kuza kantu kakibondanye kaketegereza RDC nani shaba abantu hati president wanyu wo kugamba w'ikitinisa cyagurani kwara ine powers zo gukora ibyo kandi commander in chief wa Uganda nawe no bushobozi uko rwo mu constitution nangwe kutegeka ihangariyo wait ya point ngo muntu akwe mangende ngo ihangariyo na katari akakanya kumkweshungira mu mukarira hati mukabona ashobize ko gara DC ko rahuza aba respectful aba constitution ya pate tokaje mu constitution no neza kabona kache kurira constitution constitution of argument constitution in constitution munonga nyota za kujiringa ruzaho abo kuba an RDC really kuja aka presenting this kind of presentation constitution constitution about a political party we are not talking about the nation no but John reka gumizemo nyojore ndia saidi yao constitution ya party yanyu constitution tika constitution ni party yitu whether you want that is according to the law kabachumbagiza nibakagaye practice ni chini konga principle ya buri buri iwarge kitojo ribachumbagiza nibagaye mutugaya but we have made you what we know what we are and we know what we want to do konga nanchira muramo gwanyu principle hirake ya pate twagiriwe kongo mu practice nene manyisaki nejeta netana ina because cyo kibuzo cya RDC no kujya ngo yamara ya leta makoga ya constitution naba withdrawing rating nje tabara jore anaza kugaruka ya exit kine mugaje continue jore no manya when you fight with a pig Uraza kuziringo mbyondo kandi gatyo kurubatirire mwabo kubayone makuru bati. That is a bad figure of speech. I use draw Ugana RDC. Sorry to use that analogy. Atito abandi ito batakuja kuri. No man kuna kugamba no one feel bad because they bully everything it demonizes the pig. John Togman tugira tuti. John waragambewe tukahika kuta. Abantu inda meeting ahenere no ndije yije. Njora nishaba. Jore gumiza. You are much protected. Atayungulizamo tachiro kwiyo kugera. I can repeat the question. If you bulldoze me, if you bully me, give you kuzaho kumburinga, you don't do that. However, let me continue. Naba ninjira ngo kurigirira amateka gari yo mu Uganda ekigurira ebina by'ubutegeki. Imwe mukamutariho padakaro ubwo umucunguzi nangwa nawe narebuka mukurukuru hotinko mayaba karuri akateye akenkombe ninanka bigombe bakaba 93 nuko kana izo sine 6 ebigombe 93 ubashangwa kureba no gambe bye cyane nyoko no is technique anyway ko gajure natangara disi okuzoga kigombe cyane ati n'umweto mwana ati ni yabo mwana tiya wa mwana okay however let me continue yagambe cyo takunda kugati yawa mwana naba ningira ngo ebigombe by'ubutegeki kuba bigurire bakabanza kubijumirira bahika babigurira cyari bukango dicetengesa babigurira ebigombe byayihanditse and right now as we stand uko ku somebody yagambire twine bina abirna mukaga yo registered and the youngest so far NUP
LEED ya Kabureta Joseph. I'm talking about strong Maybe whatever you want to call it. you amend it. No, you're just making the point straight, the record straight. Political party Joseph Kabureta. And you have to go to submitting to building it. But so naba nimbagira and I come support her today. Naba kutureba kugira ngo ekibine echo chehandikise kine constitution engenderwaho yacho its own but not the nation. Jore kama position chamhero pate president wanu kwana mumbuza kiwambuza kirya no ndavuga bikemu kwana torana ababantu bona kandi ino bushoboza kubabinga no manyo kumwagabere benderezanyu mukababingire babingire naniza kugira kurondekere nkakushobora norebe kizibu mugenzere mwena mwa developing kiba kweta biases amacumu gona mugatwekeyire tinkumanya cyaguranya abaka event zanyu nganye tinyine bias no shot mucyaguranya ka event wanyu ninga katerenta bwato however nganye tinyine bias niyo ningera itekibina cyitwecu kinengenderwaho yacho abantu bayo ba members kandi ko kuza kwija omukigombe notekwa kubanza washome byacho shome political ideology yacho oshoma amateka gacho nengenderwa yacho nko ko kwikiriza wabatiza ubwo ryo muntu mukuru okuba gukora birombi byo kubatiza ninga kandi waza kusaramuriwe nibabanza bagambire by'abasalamu no bikunda rero nibakwihahura nogenda n'ubwo musalamu my last question now I am saying cyaguranye kwa natorana ba manya cyaguranye natorana ba deputy president sobonka kwako badorana abasubmitting to orchiko nibarweta NEC National Executive Committee National Executive Committee approving because how is NEC constituted? No, for the benefit of all of us. This party are today and in no. So, nintam sente zangu. Na sasa ndio kuna msango mliwara today are so I need to know. John allow me buzo babigwire kongani nka moderate. Okay. Now cyaguranye inaga manu gono. Na niri kwicira okumwahe gabire bendera omukarura kawire. Okutwagabire bendera otakabuni. Nyonyeze kumanya kate eine organs eine institutions within itself eine ekiba kwete electoral commission turuhamu a group eine disciplinary committee eine women's wing eine youth wing eine bintu byone byona biriho kandi biri no mu constitution kandi abantu abo kubyebembera barho nambwenu omucyara ukora akakiko akebyo bururu ukurundisa ngamwita mase wa rukamba ariho Jeremiah Kaya ariho sebuse bajyango akarira kimwe sento mugabe kwara yazirire mbweshi no basa kuzarwo movement no rimwa kurya sente aho nari baririre sente manya ko kwiboheke no yorugero wo mugongo mwe no go naguma myaka makumyana you reap what you sow. He has planted corruption. He thrives. His benchmark, he is actually backbone is corruption. Thank you. So you cannot come and push it to Chaguranyi. Thank you. John. Ko kurebe kuba umunupu ushoti it is a one man show. Chaguranyi nwarakuragiye kirakora reka kube yanshitamiriwe ngabuze naryanto nosha reka kunguze kishuba shitamiriwe naryanto nosha gamba cyo nyankorera ushyikire naryanto nosha reka nduza nonje kuzaka Jone nahawe chimpembe ninye nahawe John ngayinjize mbuze no nakubuze nganga moderate yes nosha that's what I said. No shot cyaguranye nwe ari in charge wa party umuntu yes is the party president basa kubuza decision ya NEC umbyampuga ubundi buri kugireba ako bakashaba minutes the other day zikaza taro bishana mutekateka muturya bafiri abatayine bwenge ndabuza allow me to proceed. Okay the same way abantu ko kugira ngo umenaremo umugano nubwo nari mstuye tugamba hati General Museveni kumwenu kwa hati nimwesuruwaze nyowe ninyenda okwa opinion yanjye
ngapiyagiye kuruka aha political party management na discipline niyenda kutandika ninyoreka ngo yitwe ngaye narimo nitwe twa buildingire FDC na Dr. Besige especially tamu wahandike bara yo kubanza around 1999 abantu bona bakabara kumugarukamo akagaruka mu president. That was a big mistake, a big one. Akalo generals, akalo ministers. So a population ya amanya ngo Besige ala ha level yo kugarukwa mu head of state wenka ya isimbo mukaruru akenkumi biro nagumo ya agenda yargo mu ihanga 2015 2017 kwa mwenda yeje ko katakizire ya haya tininyija aba hano nguje uretse ikitarakora atinja kwize ngo nalandinga kutakolandinga ya landinga kuyashikire busega bamukwata bamutahamba igaba government baha bamukwata ya bayina bamukwatira bamukwatira emusango gutekereza ngo stand deserves another now habaho naba nominated takoba nominated yaba nominated echo chonka kikayongeza amanije yatunga 37% yatunga na ba MP zana na babiri na ngusegisa na jangu bwa kariya of course una koti 2020 na mukaga baje umukoti kota ba judges hakaliyo babiri ababimboreka ngo akaruka Besige kasingo konke mukozero narimo enarimo 2017 twatinde ba MPs bisatu ba enarimo MP omwe Apollo Katinto FDC yatutukuru muliso omwe yatutukuru muliso enarimo one MP like this ngo tuteko kujayi ngo nateko korogayo twaje mu koti ya salamo yasedremo twaje mu koti guru ya salamo twaje mu akoto va piru ande cya bikiri interesting bakata ujangwa ibire tureka bakaruka katero katakora television absolutely MP tuile bisatu FDC na satara batano omwe yatutukuru muliso bamuha ya Apollo Katinto mwana abandi yaja no muchome yabona no mukazi wa yamusagaho twalete nete ntende twagitunga yaleto boboy hata tubirire boboy yarajura baye umugavumenti abakama bamuha za miliyoni 10 za miliyoni 2 za ngwine sa no problem boboy ni manya yasinga tido parliament obemezere tido parliament ngwabaye by election bugiri boboy ngabandi yajayo yasinga ko candidate yabena hagera basariro yasinga bazajinja haje baja jinja ogo hata agire munupu Paul Mwiri yije bajaru oha bahakujyo kona na abafronting erekera siko yazaru arwa abirga kafiri kasano wadri akaruru byabaho byabireho Bobi Wine ompira gwa Barcelona na Real driver yafu Bobi Wine bamukwata na mwakwasire ngwene muntu mukote mumuko mukoto masho muceri beke kumura mukaga muceri abiri netano no problem abantu bamanye we did you serious what did we do umumezi make ngwango imbundi zabura ngo imbundi zarahenda base kandi zarahe ngo hane namba zazo za merting imbundi zabura uni tulient building up boy bakagera ngo now ko Bobi Wine tulient building tuliyo no tuleta narrative yo kugira ngo tumuyambise omuri Central Region okutera Besige okwa Besige akare national kunko akaine obuganzo Besige tuliyo aho ntobare cards zigwire Besige akaruri akarigamo kagoma Bobi Wine yatarabo aba Besige wa MP za yatunjira na babiri Besige ono atunjira 5 yatunga 36% yagaraka aha level ya Besige yabera 260 now hati binu ebimuru mubinu nari bimuri mugambaho mpuga I don't sympathize with mpuga at all. Why mpuga namanya obo ishobora ibyo kugira ngo Bobi Wine nakosa mari mujyo mu kibina akana abanza kwanga bya mwa point ngire buri bagira ati no your excellency nyod MP tinkujya kwikiriza ga deputy president abo kubase biri kuba hakaruru ko kubumba konga tabakubukoga mutwara otukumbinga Boaz bakashaba kakumura umuhana
ngo barajya kubinga ote nibyo tahani fana abasomesa umusomesa rero mu government na mane musara ngo mutwaro makumyana bazija kumupata hata daka tubeni karakasi kana karakasi oto ogusabire yesterday now that is zone so mu Uganda ekikwaterera na discipline nikintangaza kusanga mu burupate negamba kuboje kujya mu FDC yes habeiremu ebintu bingi betikanya akarugo ku from nowhere yanga kugiranza na besije on none issues bate president yafwa nguzera fo abena Buganda nghatinde bigarike Buganda really wisi jagira that is no sense nga athatimwe ningende obwo nawo akatwara nsonga yona na okubinga kwa Masias eto kubanza kukora tibe beragire kutakora tibe beragire nyoni supporting anta Masias mpuga arena asibe chikaru eija gambera abantu ati the junta the dictator tunteko kumubinga dictator bukwenda kumubinga milioni 5 liri zaki oko milioni 5 hizo in Uganda we run a presidential budget sente zone nango nazikuja parliament tumukumangu statutory institution therefore it is self accounting konka budget yabu no tekwa kujidiscussinga na head of state yesterday we never remember inga papers ya judiciary tebeire because judiciary gizire ngwito siringa yimututeriro kandi tukozere two appellant courts, one in Barara, one in Guru, kandi tuongire number of judges. We cannot allow this. We shall go to the president again. Now ebintu bya boboini nakosa mana menji watakosa mana menji noha babana bakargai hana ba MPs bana nuwagaba Tinka Simire Sechkubo na Muhammad Seriko 2014 barada bagira ngo halewe na chamadida kabarumu weza asaba gane barada bagira ngo halewe bintu ebitakugenda kurunjo mpata ngumukagwa baba binga bakadaga niwe bahereze baba parliament abantu abagambire just briefly abantu abagambire aha bintu bya FDC keta kugenda kurungi amuri ati yagera ati mpate muri jemu ati message nasibo misiri abantu ari ngo nayo consultation nayo bantu ndandike patera nabuza bakutera matafari nabuza now bobo na haro ona nyini kwagira ekibina ni cyawe okakitandika ngo manje genderwa cyacho umuntu gwaraenda kukigenderaho agende asere ki ebe kugira ngo wiwe wa bigger than the party tubikukora president Museveni ngo ukunda kubinga mu kibina mu binge bese byo ukunda kubinga bingira cyumwe bitinda yonda hamwe nayiwe kugira ngo ibyo mukibina cyo umuntu enare mu president Museveni thank you noko babinga hati ninyangira obyare na kitandika chata Afrika bara binga abantu bakunda bobo nyonda hamwe nayiwe ito ikawa hari ati no discussion ye kutora nini batara bobo abantu abari civilized abakwembatera steps om democracy omungamba ya John Ajang parties zibiri capture ziri personalized then ati zine leadership abantu abinji mamba zo mpati nzizo zibamba at the third generation muto argo muri ebe bya individuals ito ikawa hari no hato mwana mu rufamu wahambire akatari Napoleon wahambire umuntu bakireba Napoleon akahamburiye wahambire inseka yamuremerera ari mu rufamu ya gireta kuko yagiye kumuremerera apeji ke yamuheru embusi bakamba geta muri kubera inzo rwomu misirisha yikumeneyemo zaburo muhoro harimo ibidogo harimo ki impundu ziri kusayininga endagano n'umuntu no kireba hati muri kwizire yarebera mu dirisa ibi yarebere nebi ikashanga impundu zemerira amaguru abiri wakireba mu mabaka binebiragiro taro kunyamarwa taro amaturex body ne impundu uzikazemerira amaguru angayo zinywa n'amarwa zikwisegera hasi ubwo bugira hasi imwabo kunyamarwa nyo tinyama wine glasses nyoni nyoko bya kiyazi na n'umuntu mbona mwandiki nagira ngo embuzi ekareba amishoge mpunu yahinduka yareba amishogo muntu yagaruka yareba amishoge mpunu yabura kwetegereze kugira kita hati jone kiya picture ya leta nicyo kisha n'ikitini hati Swene rizoba wabara amesoga byore na adange rizoba washobora aha rizoba Yesu bamba tempo numero muntu nitijuko bamba arsande tuza kwijuko buyazoka
mbona nako uruzobere Yesu yazizokiremo abakazi na bamwe abegese bwabe bakakera kituru bakagena kazasha 10 bakakonki 11 mbona kuba kireho bari abakazi babiri bashangaho umushija yabire ajwire birukwera bikaba bishaka mbagira ngo akara marika ni story yabo konka yababuza ati numuzayi niki bakashanga yemerira ati ngo twizire kureba Yesu wa Nazareth kandi ubwo yabire hati yababuza atahabwa kino murondero hurire umbafiri. Now I come back to what John is saying. Tikinera ngo cyeshongoro nyondi mu Katoliki. Habwenci numurondera ahurire umbafiri tini mweshongozo murungi. Nyawageza. So hati tuyo turondere hurire umunki umbafu. One songora breakfast no tutu. Umbafire ihanga uburya ika. John in fact ya portraying ikishari kirungi munonga. Na wenda program ugereza. Hati hangaho nori. Yange kibina cyatarekerere nare mu kirye kibina cy'abantu hati ubwo muhagizogu watembire gari clock tower abera ajya tumuseme mu binge atoishire atereta mutabanu wawe atereta mukazo so bwene ihanga aho ryagera anti turi a point of no return Tinyine nsonga no bakire jizindi zone bazihire muri first term turya museto ikirabaho abarera roho barize kucinyimya so bende kintu cyo usasa besi yagiye bicusunze iki what happened to us open to joining Afronasa kurwana ni Damin. President Museveni was a very good person up to now kaine biteka te ko birungi munonga kutubihite nyuka gakitagata nebigere namukurata Tanzania a 22 ukaza mundu kukwata abo ibya mundu nango bizire gimwazi kukwata magaraganye kagahayo ngani kuratere bigambo birungi mulonga kurunogira ngo kandi mbasa reading mutima gwe manya kutukorwa kuzo mu ntebe na leta mukazwe na muteka na leta umurumu na namtari na azaru mutabani na mura na mutaho I wouldn't go there would I no one would have gone abana bafire bakafira ki June nunga yareke tuyine na mnyazaro wa fedire bagani bajya our comrades died our relatives died tukabatufa abo kitabali tukabatufa Museveni kwara nge ku appointing mutabani ayete umurumuna Arbon Misriye bitakuri ayizana boots ziya na hingiramu abenwa mweshati ati UPDF gakiryamaye the most professional in Africa John abo kutureba mu sastre ni waiting ngamsa kinaga ni ngamso usasa because we participated tukatama magaragiti John tibintu byo kwefunga my brother akagwa uzuruze sanyi musare umbuzo tupade nagira ngo nabura ayine Engu. amarumu usasiye ku meeting na mugamba ki kandi usasa hano scheme abana umugamba hamwe n'umugamba eri yanga yitwa tugizero mu kijambo twakuze in fact Museveni kwara atebe mbere mu gashente tugenda nawe ninga kumwemera atanchake natkurata because it had to go evening ya magaragi na mbona anko wabo ijaja na wari evening ya magaragi obana yenda batakwenda ngara uyapfukiro wati twine stand by Eji kumiri tsandero kwijantisa kubata honyo nawe twine stand by kokiri hanga ndiza kusigara Haiti gang zigiteke ofa ni kintu cy'umusasa that we suffered that we put on our what we had ngweri hanga beje kada ibyo bituru by'abantu abantu bagwira muri taro bine bituru Imo kumukura hawe sharite. imirambo atisi bakaba bagigaragaye Tanzania niyo bembagizika nokireba abantu abafire bwa nyuma atlista bine bituru umazima abantu abariyo bituru today imirambo yari bituru ne hindura yari biriyo bigendo misho because tino muntu wabena iza kwata umuhanda gwe munazo mu kishaka
pada abenshi abantu designing eh abenshi ba designing kuko jyo naragamba abo kimagira bati abenshi abantu bari nka ba designing bakora iki bakora iki abantu kabashomere constitution kaneba hamana article 1 so what befell ati kutukuzaha ukuhenderanya kira bisi twanga kusta matwa yirondamu tukakogwa chairman kati ko kora moderator nungambiro tanakwenda kikisha tukana kubwenda kuzirenzi yono umunanko muzira rombagunya ka sound ndikihemu kunkanyo we kunkuba mtakitunga businjo munjo mu studio kahati ko kundeta wateka baba dictator chake ko kunyita tingugiranta to kwisha ni kunga hata abantu yono teka ngo babonamire bakabebiteta kora bugane naka amanyamushego mbuzi kora bugane kazoro mbuzi kora bugane rikikiro mbuzi kora bugane naka no hogo arama naka ozera jijino ruzinda no mbuzi iyo kora rebe sijo mbuzi yo gizire mwatu bakafa mutuma bakabebiteta bakarimwa dictator kwakurga kuzaho kwakurga kwatembundo mu ngaro rukireba kwakugira ngo shut up hati Napoleon no yahamba naka cyagora nyitayine mbundu na bashatiga kubuza imbishati cyagura na kirayi hati kwa nabuka kwa ine mbundu ugizire ngo abantu mukaba mwira muri yo na ndeba TV this evening umwana ugogura umuntu kansara amasaka katereka bamure biyanagamba agambire ari no mu uniform mbere ko mukomera abana kuyagire kwamba uriya mutayiwe bitu modere ndacika ibiri akakwate kwa nabiyembwa embwa kuzabwagwire yabika yabukabora kuyabiresiri no hugu umwana ubabingire bakabinga katembe kifika karengo wabe hambire umuntu watireba so Napoleon akategekesa amani genga kwa biruza gamba bagire ko iki kisunika mino so benu for some time but today twatulente gamba hanu tuzafutura hadigabi hanupo niwe ati nupu nyine ikakwa kugenda yinani ekayona nemarwa amayonzo nupu nubashimu nimwe urukora linka inu muriabo omazima bayi abasugara abasugara tu mwe turugo tumurifira twasanga na John anyway ayo ni kirarza na nyowe RDC take it up yego ati mwenu nyeki kwenda kuganda Nechamaze mitwe bana twatunga umugisha kwijango tumodaratingi ko gahera bari kutureba n'abaturikize nabi n'amagize nkagito iwareba hatogana ya tubururu bukaze atuna kwa bugamba takukimanya wazo mukatare rwa akashatu bakakwiba otigareka rwa akashatu kagambara umukangu bakwiba urwaga hatongo kajyango bakwiba ngarga no bateka ngo harikiro yasaba nzuwe fumukire kureka padeki yagambaje ikinayikirza na wawa muheraho yabukwajya ngo cyagura ningu nupu yabuza mu yikiraye kandi ubwo kitinsa mukuru wanjye narashita tengeze yagize ngo hate inamani amanege nyoni nyenda yadutine mani mwajigamba ibukaremera nango cyeko maji cyo ni kimwe nyoni mangu Umunya-Uganda namanya ngo mu ideology ya Rwangiseriza buri myaka 5 buri cyaro bintu saru kutwara nabantu 20 ngo babagase beka nyonje ya demokrasi ni cy'abantu bakugikundira bintu saru kutwara na kurga RC wa kar president ore n'aba MPs n'aba RC5 n'aba RC3 kandi bintu saru kugira ubagarra ibintu bazi baragarkayo hatu wahurra tatenkazi yagira ngubo owaho cyaka muri cyeje bene constitution yabo iwaje ngo mpeki tinsa kana nyina kikiriza ino pekizo nkamkaga no problem no ana ngoro kwa ko program nyine ngoma ni kitinsa now atubo owaho aino sa gukora cyaro kwenda ikiyaragira cyo kikwegista waza kugira ngo reka abagurusi bitane birushatunga mirire namwe hato gutatengazi wacyo ko na defending ra constitution yabo nakibyona no kugira ngo ari yategweri yakuri koko mu Uganda ko mango wa myaka 5 na minister yo kujana tera kasari yuti na mushabaka rukwara nakamuhande nakamwima hato gutokuza kumugambira
ahari abantu hati umugwerero mwaka hano bamwita kikona w'umukazi mbone bukira hagera bamwitanyeho rero umuyihangwe bakimbuza ngiyo kikona terera horra ngo kikona ati nyetero n'umunyetanya batukesha munyeta kikona so atwahurra hariho uburyaryo bunareba kandi umuterete bushimye ko corrected bona bagira umucishakana bamanyana bona bagira umucishakana bamanyana hati pade yari yangwariyo natuma John turunabunda nayo natuma njowe ngo tumugambira ukiringa sasa kandi namurebera hari kwendera hato go no kushemeza to wait oko no kushemeza television ni bareba natuma urukwiya oko no kushemeza television na argument so amazima garungu ugu n'umunywana wa John umbiye nabiyona ugu urukwiya tumwana wanje umunywana wawe reka kumwara mukazi wanje aha now ukabasanga hamwe niyo cyeteka ka protection kusapoint yanjye umuka I know what I'm talking about. ebye bide bwana ugamba bito muntu yobasa kuzati mbashade rero mugambere umuriro gw'amashansha nuguraka kwaka nanga kubuguma konga kuronda hikara tukurubona nyenye ndakugambira Iyo kwemba. reka nyo kindi kumanya turungi abanyamahurire social media mwe ni Uganda ukano reba no muri masaka for instance jo kandi batangirira general hata cheza ukahurira tatekaza gumize ngo hapi niza kucengera mutimwa mani ashika kabara buri baye babesije kaza to twabamanyire hata gamantini garkwiza no basa kugetinya guma hari ya tebo ahinku ihaki ikindi kwenda konge cyo kugira ngo nupu ngo inamana ko kurembere ihangiri kiri kubasika no kwakoragira umunupu yes nuko John Museveni akoragira umwe na John nuko yagira manye kira ikikwenda ngo manye ebye bintu bitatu kandi John Museveni aragira akaragera abakamanda chief akaraka aba minister wa finance shobore Uganda tabar ejo patron gino teka kushobore ihanga rya Uganda tabar bajya ngo twingana itahama eturamaro okitinza president w'ihanga o constitution ikhereza ubushobozi to kumugerageranisa nakakuba kwashereka kuriya bakabagana ibyo bintu ni bitana tar abuse kandi abanya-Uganda ndabamanye iki bari kwenda hatu wareba abantu bagunze ngo ahanga tutungire government nungi nambona hatu ndabako gupade ekibaye na Rwanda agize urumugisha n'cyamaze majya ngo arabafiri gonga wagize urumugisha nanyu saba kubuza wa mukama wanje kake wo pade agize urumugisha gwo gubaho akareba Uganda n'amashanyarazi akareba Uganda tari muntaro akareba Uganda yo gukora icyo wayenda akareba Uganda yo Uganda icyo wayenda mbweni nangwa kankubuze pade mbana mushuma Tanzania kwene kwa obwira w'ekimwaye mu Uganda burke ni kikwatsi burke ne utambuzi cyane baza kwiha burka konka hati owakuzi nangwa akahimbukira ko mu studio akareba takaza kuteka ya zarwa sayuni yahimbukira sayuni ebikoze abanya-Uganda n'abamanya kandi ndabasima nangwa ni yemye na kizono record taya kizono record tuwagamba ngo buriya nupu ekehesa something percent 36 atereka mwambere hatu nupu kanshobore hatu nupu yaza kushemba neza kubikirwanire kandi rero kwetera musende nyingi kandi garike buri kwikana kimwe cy'igihiri nenda kubuza mukama wanje afandara disinye nda kubuza just brief John ndakubuza pate ya inaremu mass pate granted abantu 33 buri cyaro ihanga riona mtinyangire tuine national chairman and president tuine Alhaji Moses Kigongo na abandi few years ago tukarora pate emu munkuru muri Africa ya ANC negera amanu kugira ngo nangwa president aba ABCD Jacob Zuma no tekwa kugenda ndido bamweho nuho hezire the current president pate yi structure rwo mu government rwo mu soborozo bukwebwa president pate yitu all organs searching inclusive ina mani go kugira ngo your excellency
hano okozere ikintu kintu kukienda either tusaba kuganyirwa nali we are going to take this action. Can that happen or has it ever happened? No kuihira because abantu nitingondo umuntu afate kubo ngo abachi ningamba ngo pate music series nyo pate ikintu kugira ngo nuya gitandikire cyo kubanza no kugira idinga kandi nyo muhadira ngo wara mutalabaniza amuyemu nawe imba kugira ngo pate ni twitwena pate ni twitwena no even okuba RDC ninja bavuza ngo kurite RDC ari omuriyaho kugira ngo pate ni twitwena nyo ngira ngo nangwa I am just a member president kubasara mu nyecha tabamu nani hamu hati nabantu cyabasoko rundano mu narimu bakagira ngo excellence oresere Joyce Bugwawo Joyce Bugwawo meeting za muriyati neza messages kandi uko mu makagero baga totweburizeho tukumwende mu cabinet kuko do that which organization nari kanyongera kibuzo cha John. Yes please. Na members ba nari mbahi abakujya nkonka chairman irwaro ryarobora kutwara sente buri mwaka bataguryombeka kandi ubwo umukazi niwo kumudefendinga unatikurebeka sako bipate who can do that anyway ekindi kamnanye kambuze ekindi murebere abo amanu bakubegara speaker wa parliament utwine hati amahurire ni mugakorata tine omuntu kutwara sente za Uganda nka speaker murebere president yargaha yaza owabo bukedia yajya ati nyomurga abashuma banje atakiri nyabashuma banje nubombe ko mu Uganda mutabagamba ayinoro ko basa kwemera romwe narayemu akaje ati ko basa kwemera akajya nkonka bukamene we bugambo byaba that's what he said. I watched it. President Fountain bona tayizere kwa abashuma banje ko yagizire ka abashuma banje reka mbagarishye atabashuma banje ati ochitinsa John Turnawe yambuze kibuzo kandi nicyo nabanza nacyo bigarke ndiyo South Africa yanagamba bakaba rumirwe batindura ito mu Uganda tukarumirwe kuza kugira ngo tuzikutindura. That's one. Wanogamba wanobuza oti ahabwenje ataku bataruku mbuzo mukazananga ahabyara kukora Uganda in institutions ezukuraba mitende rukurabamo hati yarengu tukakaza kwata wananga nababuza nkashi cyarabe mu mutendero so numwenda kugera ngorinde dore nonda kugira ngo zindi organize Brukia nonda kugira ngo zindi organize tuzine mugasho go kubuza for instance is it so is the party only there for election purposes are they voting vehicles because the party is telling implementation party eyetali policy making party eyetali audit kandi party ni resere leaders omuntebe ejo party ne panosanga anyway abukuba okongera kintu cha John South Africa cyakorese ANC ekane fana Zuma ahabo kutwaza kube government kandi nibo yamusindikire manyeta dore bone cyerere kingo ndakugambira nangwa kikumaje icyo cyo kuhagira bobo wenyo ninkwetegeze you are very sarcastic icyo cyo you yajya unikiza wait ngakusindika nkalo I have to suspend wabuza ikereza nkugarikemo yes hati ochitin sa president wahura ngwijo aba parliament bakaba bagire kucekinga tabakashweze na report otabwenje atakabarenge akaza kucekora president wetu ochitin sa Museveni na ikiriza organ zone cooperating ecyo nicyo ecyakabiri kandi kinkwena ngu no bwaka padre kugira ngo akazana bumucyaka kandi wikize true na kimanya ngo ochitinsa president otu no mwihanga nuwo muntu omuro bake oyine intelligence yihangari ne yensi yona now bari hinka gahenderako yes namanya detecting namanya okucamukurire cy'abantu kibari kwenda so hati kushangira look here atamanya nagamba president yora kasheka kandi ogayigamira cyambere nyoni wansa president wihangari yona batari byanyi by'umuzana now president na acting kurigira ecy'abantu bari kwenda
thank you George mbwe n'abantu be nibo benzire ngo arondo musabani abe CDF nibo bayenzire ngo arondo mukazi obi yagaranga na rwana kotaragiye arondo muramwe abe minister wa nani kubuza anyway turakakuburiza kibuzo kamuza kumbuza nyanda kubuza mudakika ngibiri turenza kwendera so Museveni yanashobye pate agitira umungaro ze yareto mutabani yaretoha imwenka nupa bo opposition tumuba alternative nunji byone bigere Museveni emu kugira ngo nashobya mukabyavoidinga kashe kitushobize nkawe neki nakugera okumugabe bendera bendera tukagabe bendera umurundo gumwe nakugira ngo bendera ezo zikagabwa electoral commission abantu banu family ya cyagoranye bona bakaba competent kusinga basigara constituency no konka buri mwenda wa buri muntu wa family ya cyagoranye wayizire bendera kazitu nonge cyo nacyo numuza kukimutura however akaguta kazara if that is the case okuzara yani yo fact yani yo consideration akubiye ibintu bya kubaraka continue 2-0 first half no don't let I'm the one asking questions nimbuza why can't you be a better alternative icyo kubanza NUP is a young party okay young party erigire omubantu abantu abakurira umuryeeki if somebody tells you that you are stupid akihomo akaguma katebere kakasiya 20 it takes a very long time for you kukiyiha mbwen hatkumurabe n'umutekateka ngo NUP eriyo nekore bya movement biriyo nekora well I cannot tunabajyangu nyene nyene abeni ndonda tamu hanuya konka until you see ito turebere tuwaboreka tuwabaja these things are happening like this they are wrong konka abantu echo it takes a long time for a habit to die omuzogo kubomanyirire gukora no gutwarebero gutakafiri mbwene hatkumurana umutekateka ngo NUP eriyo nekora ebya NRM nekore NRM mazire myaka 40 n'eshomesa abanya Uganda konka nyenda kubahamiza ngo ebyo byeriyo nekora NUP tibyayo eginengamba yanyu yaba mahurure nambwe nyenda kuhendera ninshaba okusasirwa abanya Uganda abawakinga program yecho abo kuba yabetine direction abo kuba yabetine direction twine bitwihamu no kwihamu as far as I'm concerned ahabwo kuba ruyare tugume tugambira abanya Uganda mazima abo kuba abantu beitu okuguma ntubabihaburizo batukarete tukareta kirya tukabataba n'ikintu cyubwire beitu nyenda kwendera nimba hamiza kugira ngo NUP that we have to demystify ekintu kya young party NRM kaga hano mu myaka na yakwato in Kenya here UDA iyo ne running Kenya hata mu Kenya under Kenya Kwanza coalition UDA was formed in the same year Ruto won an election ekintu kya young party development mbantu tekutwara same style same time ati nyewe mchona agamba abo kuba mchondo kumanya nka deputy president w'ekibina kutura twashobize at that time kutura twashobize we stand to be corrected right but what I want to promise Ugandans no kujya ngo we are offering you better governance come and join us muje mu joining ahabwo kuba omuntu warebe myaka ebiri na n'omuntu warebere myaka 20 ukaguma nakushubiza n'ubwo abanyankore bareni bajyangwa amasiko ngugazibiro mwirukufu mbwenu amasiko mugeheyo umuntu hatari umwinga kan kuba kugicofu munyo n'ingambori nyankore I speak real nguwo tayigera amasiko kandi we wakuba naha amasiko mbwenu amasiko mingi gazibiro mwirukufu mbwenu amasiko mugeheyo abo kuba amasiko agumugizire myaka 20 ngo utonoza kubonera ihangane rubonera standard of living nebonera ebyone bibakada mucunguzo bagambane bibaho nangwa na parish development ngumodo na yone mumanyangu nturi yakaruru byona mbirijeho mujo wacyaguranye niwe mezaya urahanga bahiri mureke tunge feedback y'abantu nkabashatu tugana ninjyangu twaheze no problem you are married to tukamaze
but ikindi dore kugira ngo program ya direction niyo tinga ukifa habo kuba that is your opinion ejo niyo shonga wenye debate this is not like a Catholic church abantu bakiteko kugeza each father yagamba ati shoboni maybe nyamwikereze okay umukereze ibi bya bitatu resere umukereze n'umukanise cyo mwahore yagamba absolutely tokwaruka mukono Jonathan tumwebaze na Ariantone nagira ngo nasima nyowe ngo butagira abaje mu program ngwacu buzo kizoba nanda kucigamba namani minyi ngo mu Africa na Uganda utageberwe enjiriye bigombe nebe ryo muri yaba bitandikire abanyabuzari abahihi n'abanywana babo batara bahagizi ngo cyo kureberaho ngo yenchwamu ya NRM ni yakorwa seki tekorwa delegates conference ngo kandi echo nkikora no DP no FDC na nupo na jema ngo cya kabiri ngo akabonero najangu akanda kabonero nakugira ngo abanyegane b'inyimba hagira ba president ba parties star parties for example ngo abantu bageragena Museveni ko muntu aho jango ari munere ngo nkaya na yarga bamushanga handa hiyaza najangu ikindi cyamhero ngo bimombe gombe biriyo mu briefcase agura mutoka achangaho nkaliantoni wagamba nupu ombyange umwe tabakaiti nupu nichi ndikana resti ogwo n'umukuru Jonathan twamureba ogwo mbamweta wahandika bingi mbamweta Dr. Cliff Manyero Mujuni kada wabanyigirwe ari banda akatora mu nagira ngo abanyigirwe batahire ari mujinda ibanda nagira ngo bigombe buteje cyo mu Uganda nibitegekwa abantu cyo kurebera FDC eneho aho kwa kano bisi cyakagirgamo cyagoranye natwara nupu ahari kwenda hona buko banwe bose NRM eroho abuja ngo no Museveni aro MK hato bwagiro mahe pero yu noza ujurunda nebora ningane mukora to mahe so gwenu kwara kugera najyangu patiziri ahamto y'abantu akirebo birungi ari jinja uguya nayibaza kweza mwebaze pade na jore abugamba kwa witwa basigara ati yatusima obati yaturura tenama obatwagama nkoro jungu hona tuzo message ziranye ndakurebaho turekeraho abandi bareba mwandika binjaha Aison gukora no ataho James warwetamu kazi marondo gundo washitora nogira ngo history ya pade ebonire konka areke kwetombuita arono gundu ari chitora nibyebyo ebitwatwine tugaruka mu studios turoku no wataho James yahandi message ye kana nungi muno no wataho James kashikeri yahiwagiriwe nyine tiso yaje kuforward nyine tiso okay turnawe internal security organization wataho James arwetamu najya munyebarira tunaho jo na jore abufitesa kwabo najyango ngo jore yagamba ikintu cya speaker ndamonje esente aho yihire sente ezi yakorise bukedia teaching hospital Boaz mukimanya amongo akanyise corruption mu parliament kana no yahire na Matthias poga sente ziriyoni zimubingisa ombwa commissioner ogunanda no wa cancer wo wabo yes so tugaruka mu studio zerekika emwe pade nza kwereza ibiri ngo mujinyo nako tendere program and no haburota wabugana cyaguranye wabugana Jeno Museveni abako abantu aba barumoto uriya shikanto haburwana abafamba basa kuburamani but patize batandika ubuzarana uyasimu ngo bakazitana ko mutuma murongi obuhurikira zitagenda nabo what do you tell them nagira umugisha ko kuvugana president Museveni mukamugambira kirahirira kiri kumugambira uko hunahirira ko mugana akambuza atpade afiso mungara ko tukaramukanya mabisi atakabagizire ngo utandikire kureba indari mukamugaraka namujya tunyowe tandukuriye bandari tukumpe ibyo bikorwa hati mu government yawe
bikatishuka amarama yo gutwa metero kandi kuyatishikira mu gutwa metero ibyawe nabaga umukono gwanjye akagutambika iki ni ikigambo cyabiri ndiyo ni ngamba facts akagutambika kandi kuyagutambikira ati uko wayobora ngo ni president w'ihanga kambuza icyani akajambo ninde binda still president nawe nakubuza ngo shaka kamugeze busho bubyo umwe natekwa kubuturitinga bono niwe kidufayo uhagura Brazil ye mu family ya Novogo Pele na Ronaldinho bone 11 I think for you baba basa kuzana bakasinda yes I wouldn't mind now that is okay onka kupata team ukajizuza mu first 11 nyoko show fento gakweku then ekakore bi bariyo batkora n'ibintu bingi baza kureba ineti arona neta univa irenaka icon icon city ejekeba John nawe takijimanya so when eda chikiri abo kutureba hari umusija wa Benaronda tukamabwaranga ngambiburi mbona kuyashira nyanja yashanga ndizo umusija akayine kikopo cyagamo natahanizo nyanja nashiko mushino aza arwazwenyaza nakira ko hari ibisho natahi nashiko mushino nagarke nashiko mushino yamukinga for some time izo yamushika yamujate uriyo no koraki umushira amgira ati nda kutahege nyanja yone njimaro mushino hata mushira yenda kumurizo ninga yajatiye kunora akiri kubasuka kutahege nyanja yona kugeza mukajishiko mushino atamageza gikwenda kwa ubwo mushino tukubasa kwijura indeed tukubasa kushikamizo mushino ngagera guta ngwijura atika nenyanja tukuza kugitango wagirota nguyayo ati mbwene shati kunita kuza kutahanyanja mugabo mukano mushino tukuza kwijura ati wanompa magezi ki mbwene uriyambye ati mbwene nyamageza ginkwa ati niwe ukamubwaranga ubwo rukuronda tukuza kubureba ati nkuko wampaburana nakugentare kumkani ukwata muhando girota ahubwo ukamubwaranga tukuza kugirota kubureba so mbona abanyarwanda bukundeba abo kutureba bari mu programu ikintu bucitobwire nabagambire ndukura kintu ubugabe bukamara 650 years bazga sincharize mukaga n'icweka bakire imyaka bukaga nata kajya kokati ko kuza kuronda mbaguta nabakore ko mutugwa kartu n'ambaguta iyo ijugeze ko barondore ko kuza kuronda taremba kutwara hariya kore kishomero yugizire ngo abashe abona bamana gakwinga nagatiyo bakaza okuno kukoroma tiyo ni koroma niyo ni ngandiri ntebyariyo ari history John repeats itself urike kwendeka so igeze yo kureba neja kubarya abantu babo tubarumanya mu mukabamo ruwo ndukwendera neki Yesu akafa 2000 natu tukimumanya Umwisraeli akaba yo mugabo wa beta King Solomon akayina bakazi 700 wives and 300 concubines ibara kintu cyona kakigira zabu kuchimo ibara kintu cyona he was very clever amagezi gona gakaga ryoha by the way King Solomon niwe yagambira bari abakazemba Rwanda n'umwana atumushatwe akayina amagezi mingi munonga but when you go to Israel today Netanyahu tumuzari wa King Solomon norondana na wa family ningi itongo iriba bazingwiremo ibirutsi abakuze kurambira Israel itongo ririho na Ashdod in the southern part of Israel so bueno ibiri indakasera busera Bible negira ngo umukiro cy'iranga imyaka 10 nagireba kikiro kimwe kunkikiro kimwe nakireba k'imyaka 10 abakurikize nimbategera Pascal Nungi kandi nimbashaba mugira amagara marungi tugira ubangazi aho kubibya turebe cyuka tuza kureba
empindahinda Ora mno Urariki. pada kante bizembuzi ngo akavuga n'umuntu mu government things agamba uyabugine ngo yambuza ati pado koraki mpade yamjati nkabaro yangemye shobora ya n'umurumo akagira tugara yatumuru mpade yamjati kandi niwe kungamira ngo wara tumurumo kunga tima discussion nayo yakura siri kunga cyo pada gacintebeza privately ninjate nakora ibyo kwata nagamo tukashita amafofa y'ababaje kuko akagira ngo ubwo yatumuru kageze kumugera tumwaro yamba bushoma ariko wowe ni history yo kuzo mu ishobero ibishomekanga Thank you. so kata kubasa kubaruye kakagira atumwa yatumuru but junior city mu Thank you. ushabera hanga ibi tubyona bitija kuba reka ngambire John Yesu ubaye bamutwara karvari kumbamba nkerizo akakuraturwa bakazi bingi bari kucura ba Yerusalemu uri John abashije abahari atemera yababuza ati mu bakazi ba Yerusalemu yagenene atirumuriza ubwaki tumucurura abana yagira tumugarukeyo muze kwecurura mucurure n'abana bana Thank you. atabwo kuba ukurugera izuba abantu mbija kugira ngo endezi takazaravuga zikagira umugisha n'amabere agataronkize gakaba agumugisha atabwo kuba akagira ngo ishozi mountains biziza kuba ubungu hills nubuza kuba ki atwemba wasa gukora keji umuto mbisi ati rero gomire Thank you. baravugira bati so John mugaruko mukamuze kwecurura mucurure n'abahara bana icyo cyo kigambo cy'Yesu yasibize kandi ari niyo kucura bateyera mukani w'ijoro ati omusajja yagambire padda akamugambira amazima uko ubwalo yatumurumu no nguba murimo kuba otunga omuntu oyakulete it's a profession so I can be a lawyer and doing business I can be a medical polisi bari umunsi no so kumubuza tumurumu gwabo ngo hakagira ngo nusa akasoma busa konka konka ne MP na so kugaruka a radio station ye nara kagaruka mufamu ya kalisa so ogwa kashikire na nyemye ndagamba ibintu bibiri number 1 pate zinu nizijya kurugo mu kisani cy'abazitandikire at the third fourth generation emyaka 10 kuruga hati obwenda akaruka akadokolo abantu bakaba dwire t-shirt zoroho gotti zikazitaroho saro guti zikazitaroho jimakana President Museveni abantu nyoka akarambuza ati alo ogunu wa Museveni na okuba angaba MP okwa nyungu mutera my grandmom is 103 nyambuza tuguna wa Museveni de bas takwenda kumanya one independent don custom mujire tu Museveni so President Museveni enamba ye kumutera akaruru ekamutera nka Museveni netera ekamutera no presidential flag bearer echa kabiri kandi kikuru muno no amageza gankuha nupu okuba nupu ebyeriyo nekora bikire owara talabaniza cya bobwena mu bingi habukuba pate nuya gitandikire ebigendero bya gitamutandikire abantu bakubamanya bakabweninga leta President Museveni akatandika inaremu 1965 nyunju dweningiri very mazire kucheri yaki 18 bera nyunje kumtezo mutu ekyaragamba yes sir full stop hare yokuja kubuze duze bi obunda ora mutinkwenda tinkuchoborecho aigwa look for another party now echinkwa amageza gankaba banywanda banje abantu nukugira structures n'uziyambaje do you know ngutwine special interest groups ba MPs apart from UPDF 20 Thank you. Omba MPs 20 no mayangu nuptene munemu tene wa youth and youth yenye kabatera tene wa PWD tene aba workers tene ba elder even in Uganda habwachi habukuba akaruka youth noteka kutandisha LC1 okaja LC2 okaja a district kwa LC1 na bakwenda stamp Thank you. bakwenda stamp ya chama wapate yao ha LC ejibateine so kuba mutereze echo we shall compete fairly ebe kugira ngo tubibire nibirigamo but turagura giti you can imagine omuru Buganda akurwa kabwira kokura ngo bakashinga we had an opposite candidate. Thank you. You are near Zimbabwe woman MP Zimbabwe aga an opposite. Thank you. So who is that
ngobera MP wose begumisa iyo tumarakora we had 13 MPs at opposition John John tumarakora muje msoke wonke cha Bob Wine mpuga mbingire kimwe amubinye n'aba MP inashongara John ari interested mu kintu echo Johnson mugume arakashenye kayanga kazonagira ngo program yabonera konka John nagambira umubandi aza program cyo katare mukama abaho mugisha Boaz nsimire mukama kuma ori updated John tugere program I am sorry ogo yajya mu ngambiro mbandi ngenda kwebaza abasindika za messages nabona binanye na hapano no abaturikiriza abantu batureba kubasima abo bwire bwanyu kandi kusima na ideas ezimwatwereza of course umuntu abanyankorene bacofu mungu amagezi no gihumukanwa ka mutahi wawe ebyo bimwagamba ebyababine mu amagezi because I know what I'm talking about so ebyo byagamba ebyababine mu amagezi ntubisimba as a party we shall see if they are workable konka ekinkwenda kumanyisa abantu no kugira ngo party yitu is not under dictatorship. We have the structures, governing structures, kandi ezo za advices mukutwereza ezirabe ziri nungi we can always borrow them and use them for the development. Itwe tukwenda our mission is to no kuyaho dictator President Museveni tukamwiha wakazahari akazowe rwacu to akarisenteze rero ubwebembezi bukakwatwa abanya-Uganda bakatungura ihangarya mwe bare munonga mugumeho people power our power your power. Yes. RDC twendere program. Yabare mnonga nyenda kusima bonda bunanye na pano kandi kusima naba batsindika messages nabagumira baturikirize bwenu orananda kumanyamana garwangisiriza agenda shomenturikiro ya constitution yitu ya 1995 niyo samare ya ideology ya rwangisiriza ayiba kugira ngo all the power belong to the people. Rwangisiriza amana gayo gariyo mbanya Uganda bona mbataka babutosa nicyo kurebera ebina ebingi ne hakanisa government ne habra government bagerzo gukora structures za yanga koga NRM ko kwimuka gukora structures nuko kwenda kuzikora mu Israel akwa police nitakwazibera no kankubuzi mbwenu hati kankugambira hati no ombibine ebe byahanga nko kubonene bwahanga igara waza kungambira amazima no bahe abagira gukora structures bakabona nabantu so generalist in short obusinge oburwangisiriza yaretsere erukwebembera rwo kitinza president n'abagenzi be abanya-Uganda n'abamanyahibabe ihire okay nabwecho wahurra obundi wabo ine kikwitize gekinaga no manyo kutura mu gendo kikacyare telepazi yacu ekorsisi thank you so in short nyeke nakwaza kuna atkuna kugwara president kina kumuhabara n'ikintu kimwe no kugira ngo kandi manyiseje shahi John le RDC no RDC my statement is very clear now RDC are protected ekina kumujutse nicyo kongera mani umukada identification thank you obundi ushanga n'abanyanya zito n'abakuru bitwaba obundi nabagira hibaretero konka nyira bagambira ngo base igwirete ine na rwigi eshayona ishumuruzo bese yakagenda nacho gitere ndo oba mnonga RDC ari masinga mwena mwe bari mnonga kandi umukuru Boaz wo Mongolia iyo bari nanye kumpaka gisha amanga aza bakiri compara sari ngora RDC bashimiye kwijamara ko interacting n'abantu kaba ni ukaha ideas za mwe bari mnonga thank you ale fumo mu rukonjo negera ngo olwiro kuri musale ya mwisi ngo arigira kuzumu tagaya musana thank you guyanaga atamusana arya guherna y'umuga wo kumutera taremwa Hannington ari kitabo kashonje no wamutera kuzumu taremwa Hannington ari kitabo kashonje yagira ngo yashemerwa pade ngo abirabuzire ntwenda kwebaza abatureba ntwenda kwebaza abekaya hotel ekaya mwine cyayinungi nindeba abantu cyayi bagisimira kimwe n'ibindi byo nana tubisima so mutwere ndamusaba management
and ntwenda kwebaza abagenyi bitu bene nebitanda birungi the beds are wide enough and ashiko no turu mutawo niko ine ko mutawo nyenda kubahabura aho bakaya ndabahagera kubahaburaho we support it of air madam president jore mucha twakusima ugu ni deputy president abwa nup omu Western Uganda bitu mu mushemerwa muri ya headquarters yesterday abinaneka ni bamwe no shakira exact bakizabura uri bagarone gabura mbabi ne vibe hapo ni station ye nuko kaya busata RDC witu wabare kutayira Pade Vincent tukakuronda burusandi abo kuba ukajyango ukakora konka once in a while we can look for you ohende kuije nara no kuija na manguriye rento twakuteganisa kongo umuhende kuije aho kuba life is a struggle until the end omukuru turi nawe John wachuru mutunu twakwenda kumwita umukashiri n'umwazi naija twenda kwebaza technical team yitu na management mwena nabandi Boaz wa Mongolia twenda kwebaza DJ Kanyama warukuta program yeji Radio 5 abantu bakajihurira ahandi tureba no wakatanisa biteri kwija mukama barindi ebiti bitekateko bya TVG kureka n'ebyabantu buntu ebiti bitekateko bya TVG kureka n'ebyabantu buntu